mishuriwe imva yanjye mishuriwe ibyo gupfa ndabibonye mbonye ko corona yafashe umwanzuro ukuniga ikambuza umwuka narayishuriwe nayo hanyuma birangije niki cyankomezaga nibuka k'Imana yambwiye imyaka nzamara amina Hallelujah ndagira nkubwire ko iby'Imana yakuvuzeho ntabwo uzapfa utarabibona ntabwo uzapfa utaragera aho Imana yavuze kuzagera ntabwo uzapfa utaraba uw'Imana yavuze kuzaba we hereza Imana icyubahiro uyikomeye n'amashyi menshi cyane Yesu ashimwe cyane kubashitsi nitwa Pasteur Kayitare Jean Baptiste nyine aha niho mbarurirwa ndashimira Yesu rero ko ampaye umwanya wo kuboneka mu nzu y'Imana murabizi nararwaye COVID ntago nateguye umunsi umwanya wo gushima Imana nzawutegura ndimo ndawutegura ariko nararwaye COVID iranyica na madamu hanyuma Yesu arongera aratuzura narananutse ntakaza ibiro 12 byose ku buryo nta mwenda n'umwe wankwiraga hanyuma ubu rero nibwo ndimo kugenda ngarura ubuzima ndashimira Imana rero ndibuka hari ku cumwe hari kwa gatandatu muri buke nkajya kwigisha mu aho bita igisenyi hariya muri Nyamirama hanyuma ndaremba iryo joro ngira umuriro amagufwa arababara ngiye kwipimisha basanga mfite COVID madamu we ntiyipimisha yumvaga ari muzima arandwaza rero hashize nk'iminsi itanu araremba nawe rero ndashimira Imana ko nongeye kugaruka mu nzu y'Imana narayikize COVID nsigarana umuriro n'isesemi nabyo birashira ubundi muzima maze kwipimisha inshuro nyinshi kuko mvuye na Nairobi barongeye baradupima basanga turi bazima no ku kibuga cy'indege hose basanga ndi muzima Imana yemwe ijambo icyubahiro reka rero kubera iminota mike dufite tusomeye ijambo ry'Imana ryanditse mu kubara ibice 14 umurongo wa 20 kugeza ku 24 turasoma na Yosuwa ibice 14 nanone umurongo wa 6 kugeza ku 14 umuntu usoma neza adufashe gusoma kubara ibice 14 umurongo wa 20 kugeza ku 24 mu gitabo cyo kubara igice ni cya 14 turahera ku murongo waho wa 20 yego kugeza ku 24 yego Uwiteka aramubwira ati ndabarahiye Uwiteka aramubwira ati ndabarahiye nk'uko nsabye ariko n'ukuri ndahiye guhora kwanjye nuko isi yose izuzura icyubahiro cy'Uwiteka kuko abo bantu bose babonye icyubahiro cyanjye n'ubwiza bwanjye n'ibimenyetso nakoreye muri Egiputa no mu butayu bakangerageza ibi bihe uko ari 10 ntibanyumvire n'ukuri ntibazabona igihugu narahiye basekuruza ko nzakibaha nta n'umwe wo mu bansuzuguye uzakibona umurongo wa 24 keretse umugaragu wanjye Kalebu kuko yari afite undi mutima agakurikira uko muyobora muri byose nzamujyana mu gihugu yagiyemo urubyaro rwe ruzakigira gakondo Yosuwa 14 umurongo wa 6 kugeza ku 14 umurongo wa 6 kugeza ku 14 reka dusome mu gitabo cya Yosuwa igice cya 14 duhere ku murongo waho wa 6 abayuda bahera ko basanga Yosuwa igirugari na Kalebu mwene Yefune umukenazi aramubaza ati ntuzi icyo Uwiteka yatuvuzeho jyewe nawe akababwira Mose umuntu w'Imana turi Kadeshi Baruneya icyo gihe nari maze imyaka 40 twari turi Kadeshi Baruneya
Mose umugaragu witeka atuma kujya gutata igihugu bukeye ngarutse muhamiriza ibyo nari nabonye n'umutima utabeshye ariko bene data twajyanye bahisha imitima y'abantu ubwoba njyeweho nomatana n'Uwiteka Imana yanjye rwose maze uwo munsi Mose ararahira ati n'ukuri igihugu wakandagiyemo kizaba gakondo yawe n'iy'abana bawe iteka ryose kuko wamatanye n'Uwiteka Imana yanjye rwose nuko Kalebu arongera aravuga ati kandi dore Uwiteka yatumye Mara imyaka 45 nkuko yavuze uhereye igihe Uwiteka yabibwiriye Mose Abisiraheli bakizera mu butayu none dore uyu munsi nshikije imyaka 85 ubu ndacyafite imbaraga nkuko nari nzifite urya munsi Mose yanyoherezagaho uko imbaraga zanjye zameraga ku rugamba ntabara ngatabaruka n'ubu niko zikiri none umusozi Uwiteka yavuze urya munsi icyo gihe wumvaga ko Abanaki bari bahari kandi ko hariho imidugudu minini igoswe n'inkike z'amabuye none hari aho Uwiteka azaba ari kumwe nanjye mbirukane nk'uko Uwiteka yavuze Yosuwa aha Kalebu mwene Yefune umugisha maze amuha umusozi witwa Horebu ngo habe gakondo ye Horebu Hermoni yego Hebron Yosuwa aha Kalebu mwene Yefune umugisha maze amuha umusozi witwa Hebroni ngo habe gakondo ye nicyo cyatumye i Hebroni haba gakondo ya Kalebu mwene Yefune w'umukenazi na bugingo n'ubu kuko yomatanye n'Uwiteka Imana y'Abisiraheli rwose amen mane mwishimwe cyane umutwe w'amagambo Imana ashyize ku mutima wanjye na wise imbaraga ziri mu byo Imana yatuvuzeho Imana mwishimwe cyane inyigisho z'uyu munsi ntago zikurikiranwa n'abantu bari hano gusa n'abandi bari mu mahanga baradukurikira ku bihumuriza ibihumbi ndagira ngo buri muntu wese Imana yagize ikivugaho avuge ngo haleluya umuntu unkurikiye muri riteraniro wi uzi ko hari iki Imana yamuvuzeho navuge ngo haleluya nakomere Yesu amashyi menshi n'imuntu nyinshi cyane usomye inkuru y'umugabo witwa Kalebu Kalebu ndamukunda cyane Kalebu yajyanye na Abisirayeli bava mu Egiputa baragenda banyura mu butayu hanyuma mu bantu Mose yohereje gutata Kanani 12 na Kalebu yari arimo uyu Kalebu ntabwo yari umwisirayeli Kalebu yari umukenazi yari mwene Efuni ariko ari umukenazi abakenazi bakomokaga nyine ku muntu witwa Kenazi wo mu muryango wa Esau bakaba abanyedomu Edomu ubu ngubu yahoze iherereye mu bwami bwa Yorudaniya na za Cisjordaniya niyo ariya mbega mu banyepalestina barabanzi b'Abisirayeli kuva kera hanyuma ntabwo yari umwisirayeli rero ariko amaze gutata Kanani abatasi bandi 10 baraza bavuga inkuru zihisha imitima hanyuma Kalebu avuga inkuru nziza Imana imujishimwe cyane avuga amagambo akomeza abandi hanyuma Imana ibwira Mose ngo ubwire Kalebu ko abandi bose Imana iravuga ngo ndirahiye ndahiye icyubahiro cyanjye ndahiye imbaraga zanjye Imana irirahira ivuga ko abandi batazagera muri icyo gihugu batazagikandagiramo ariko ibwira Mose ngo abwire Kalebu ngo igihugu wakandagiyemo Imana izakiguha n'abana bawe hanyuma ukigire gakondo Imana ishimwe cyane haleluya iryo jambo Kalebu araryumva Imana ivugana nawe imuha isezerano afite imyaka 40 hanyuma
nuko barwana intambara nyinshi murabizi Mose aza gupfa hanyuma Yosua wajyanye na Karebu gutata Kanani yabambukana Yorodani banyuri Yeriko baca kuri Ayi barakomeza baragenda bagera I Kanani hanyuma bagezeyo kubera ko Imana kiriya gihugu yari yagihaye Abisirayeli Yosua ntiyibuka iby'Imana yavuze kuri Karebu nuko imidugudu yacyo n'intara zacyo abigabanya imiryango icyenda n'igice y'Abisirayeli nubwo yari imiryango cumi n'ibiri murabizi ko indi ibiri n'igice yari yasigaye hakurya Yorodani ariko urino Bibiliya ivuga hakurya Yorodani ariko uri muri Afrika bavuga hakuno hakuno ya Yorodani impamvu bavuga hakurya nuko nyine Bibiliya bayandikiye hakurya Yorodani nyine ariko ni hakuno noneho iyo miryango yindi ibiri n'igice niho yari yasigaye hanyuma icyenda umunani n'igice ngira ngo ayiha imidugudu yabo noneho Karebu abireba agiye kubona abona ntacyo Yosuwa amubwiye kandi Yosuwa ukurikije amategeko ukurikije ko Kanani yagomba guhabwa Abisirayeli nubwo wenda yari inshuti ya Karebu ariko ntago yabonaga haca itegeko hanyuma Karebu rero ariyibuka aramubwira ngo wibuke iby'Imana yatuvuzeho turi Karebu turi Kadeshi y'i Barneya Imana ishimwe cyane haleluya igihugu cy'Abamareki n'Abanaki hanyuma nanjye rero hano nubwo mfite imyaka mirongo maze imyaka mirongo ine n'itanu hashize imyaka mirongo ine n'itanu iryo sezerano ndihawe nanjye rero mpahanjye Imana yavuze cya gihe ubyumva haleluya aramubwira ngo nubwo nujuje imyaka mirongo inani n'itanu ariko imbaraga nari mfite cya gihe ntabara ngatabaruka ndacyazifite kuko nomatanye n'Imana kuko nomatanye n'Uwiteka Imana ishimwe ngo nuko Yosuwa amuha imisozi y'i Heburoni Imana ishimwe Heburoni haba gakondo ya Karebu nubwo atari umwisirayeli ariko hari iby'Imana yari yamuvuzeho amena nongere mbwira abantu bafite iby'Imana yabavuzeho ngo haleluya bavuge ngo haleluya bahereza Imana icyubahiro ndashaka kuvuga imbaraga ziri mu by'Imana yatuvuzeho Karebu uyu nguyu Imana imaze kuvuga ko azagera I Kanani yararwanaga niho yavanaga imbaraga zo gutabara agatabaruka niho yavanaga imbaraga zo gutsinda ababisha ni naho yavanye haleluya iri sezerano niryo ryamurinze agera I Kanani nubwo yari afite imyaka mirongo inani n'itanu ariko yari agifite imbaraga zo kurwana umuntu Imana yagize ikivugaho ibintu Imana yakuvuzeho ubwabyo birimo imbaraga nyinshi cyane imbaraga zizakurinda mu bihe bikomeye zikakurinda mu kaga ruka ibice bibiri uyere ku murongo wa makumyabiri na kabiri tuhasanga inkuru y'umugabo witwa Simeyoni Simeyoni yari umusaza hanyuma ngo yari yarabwiwe n'umwuka w'Imana ko atazapfa atabonye agakiza k'Abisirayeli amina ndagira ngo nkubwire ko iby'Imana yakuvuzeho ntabwo uzapfa utarabibona ntabwo uzapfa utaragera aho Imana yavuze kuzagera ntabwo uzapfa utaraba uwo Imana yavuze kuzaba we hereza Imana icyubahiro uyikomeye n'amashyi menshi cyane amina nongere mbaze umuntu Imana yagize ikivugaho haleluya
rambura amaboko uvuge ngo ntacyo nzaba bitaraba bitaraba ntacyo uzaba bitaraba ntawe uzakubasha urupfu ntiruzagushobora indwara ntirizagushobora ibyorezo ntibizakubasha kuko hari icyo Imana yakuvuzeho oh haleluya haleluya mu ibyo Imana yatuvuzeho bihisha imbaraga nyinshi bihisha imbaraga zituma tunyura abandi batanyura zituma tubaha abandi bataba zituma batura abandi batatura kubera ibyo Imana yakuvuzeho oh haleluya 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 amen amen abantu nibakwibagirwa ibyo Imana yakuvuzeho bizakwibuka abantu nibatakwitaho ibyo Imana yakuvuzeho bizakwitaho ndavuga imbaraga ziri mu by'Imana yatuvuzeho haleluya haleluya izi mbaraga nizo zatumye Yosefu abaho mu buzima atagombaga kubaho Imana yavuze ko azaba umutware wa bene se bose bakamupfukamira na se na nyina bakamupfukamira hanyuma birangije baramurwanya baramurwanya ariko ntibashobora imbaraga z'iby'Imana yavuze bamuta mu rwobo arakomera baramugurisha arakomera umugore wa Potifari aramubeshera Yosefu arakomera bamushyira mu nzu y'imbohe arakomera hanyuma igihe kimwe haleluya oh haleluya abagaragu b'umwami baza kurota inzozi umwe arota yikoreye afite umutsima ibisiga biumurira ku mutwe undi arota nanone asubira kwa farao hanyuma Yosefu ahita basobanura izo nzozi umwe aramubwira ati bazaguca umutwe undi aramubwira ati wowe ugiye kongera gufungurwa ujye usubire ibwami haranditse ngo agezeyo ntiyamwibuka ntiyibuka Yosefu ariko ijuru ijuru vuga ngo ijuru rirakomeza riramwibuka haleluya icyakomeje Yosefu icyatumye yihangana cyatumye atandavura n'imbaraga ziri mu by'Imana yari yaramuvuzeho reba maso y'umuntu mwicaranye mubwire ngo ibuka ibuka iby'Imana yakuvuzeho ukomezwe nabyo amina amina haleluya uko byaba bimeze nuko byaba bisa ntibiguca intege iyo hari iby'Imana yakuvuzeho uratabara ugatabaruka haleluya nararwaye ndarimba ndagira mbabwire bene data guhuma ni bibi cyane iyo urwaye covid bagushyira mu bitaro byawe wenyine kandi twari twarwaye ya yindi kazi iyi ngiyi nshyashya ikazi bagushyira mu bitaro byawe wenyine nta murwaza n'umwe ukugeraho banshyiragamo serumu igashiramo simbimenye hanyuma namaze iminsi ine ntazi uburoso bw'amenya aho buri ni brosa no kuri toilette simbashe kujyayo ndi ku munsi wa mbere banshyizemo akantu kuko umunsi wa mbere banteye serumu esheshatu akantu banshyizemo bateramo serumu bayivanyemo none ntibagakuramo barambwira ngo ntago bari bukavanemo ndyamye kubera ko nari niriwe mpangayitse kuko nagiye kwipimisha mu gitondo banyereza mu bitaro ku mugoroba tugeze ku bitaro naho batwakira bitinze hanyuma ndyamye nsinziriye kavamo kavuyemo mva amaraso amaraso arava mu gitondo baraje barambwira ngo yaragiye kunshiramo hanyuma ngira umuriro nkimara kugerayo narayeyo nayishuri w'imva ebyiri ndabwirwa ngo imwe ni yanjye mbona imva yanjye ndayibona nge na corona narayishuriwe neza ndayibona nayo corona irahari abavuga ngo ni politike n'akazi kabo corona irahari hanyuma birangije ndaremba ngira umuriro ukomeye ndaruka ku buryo buteye ubwoba
namaze iminsi yose by'umweru bibiri n'igice ku buryo ntabasha kurya. Hanyuma ninjiye mu ruzi inshuro ebyiri, uruzi kandi ni urupfu. Urumva mbonye imva yanjye, uriya mubyara wanjye witwa Gatete Kabarondo nabonaga ari wowe wayikoresheje iyo mva, n'indi y'umuntu naza ariko naje kumenya ko ubwo yari ya madamu. Noneho birangije, urumva Imana sinzi niba ari n'Imana, mishuriwe imva yanjye, mishuriwe ibyo gupfa ndabibonye. Mbonye ko corona yafashe umwanzuro wo kuniga ikambuza umwuka, narayishuriwe nayo. Hanyuma birangije, niki cyankomezaga? Nibuka ko Imana yambwiye imyaka nzamara. Imana yambwiye imyaka nzamara inshuro enye. Ndagira ngo mbwire abantu, n'igihe tujya iwawa mu Kivu iki twaracyashe turasenga, abantu bagezeho baraceceka. Njye ncecetse rero, nabwo nageze aho ndavuga ngo Imana yambwiye imyaka nzamara ntabwo irashira, hari ibyo Imana yamvuzeho. Maze kwibuka ibyo Imana yamvuzeho rero, hari ibintu yambwiye bitaraba. Haleluya! Yambwiye ko izahumura amaso nari ntarayahumuka. Hari ibintu yavuze ubyutse bukomeye ntiburaba. Imana hari ibintu yambwiye bitaraba. Amina, amina. Haleluya! Hanyuma maze kubyibuka, oh haleluya, ndaryama ndatuza, ndaremba mba amahoro. Nari amahoro menshi ndembye, ndavuga ngo ntabwo ndi bupfe, imbaraga nazivanye mu by'Imana yamvuzeho. Haleluya! Mana yo mu ijuru ishimwe cyane. Ndagira ngo nkubwire ko iby'Imana yakuvuzeho ni Horebu yawe, ni Hebroni yawe, ni Hebroni yawe. Vuga ngo Hebroni yanjye, Hebroni yanjye. Biriho Imana yavuganye nawe ni Hebroni yawe. Amina, amina. Imyaka ishira ari 45, ugira imvi zirinde z'iburuyenzi, uzagera i Hebroni yawe. Hebroni yawe ugomba uhagere. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndagira aho nkubwire, urabizi neza ko ari Imana yabivuze. Umuntu uzi neza ko ibyo yabwiwe ari Imana yabimubwiye navuge ngo haleluya. Ndambura amaboko uvuge ngo ntacyo nzaba ntaragera i Hebroni yanjye, ntago nzapfa ntaragera i Hebroni yanjye, ntago uzakorwa n'isoni barakubeshya, ntago uzamwara. Haleluya! Kuko hari iby'Imana yakuvuzeho. Iby'Imana yatuvuzeho rero bituma twambuka hatambukwa, tukaba hatagomba kubabwa. Haleluya! Tugakira indwara zidakira. Komera Imana amashyi menshi, komera Yesu amashyi menshi, ni mundu nyinshi cyane. Amina, amina. Sakuza uvuge ngo Hebroni yanjye, Hebroni yanjye nzayigiramo, Hebroni yanjye. Sakuza cyane uvuge ngo hari Hebroni yanjye, hari Hebroni yanjye. Ntabwo icyorezo kizakubuza Hebroni yawe, ntabwo inzara izayikubuza, ntabwo abarozi bazakubuza kugera i Hebroni. Haleluya! Reka nsaba umuntu wese wicaye ahagurukire mu mwanya we, umuntu wese wicaye nahagurukire mu mwanya we. Oh haleluya! Imbaraga ziri mu by'Imana yatuvuzeho. Oh haleluya! Barazaga bakampima buri gitondo, bakambwira ngo umutima wawe umeze neza cyane. Amina! Ngo urahumeka neza cyane. Oh haleluya! Ntabwo nti ku mutima nti n'iby'Imana yamvuzeho namenye, nubwo ndembye ntacyo ndi bube. Oh umunsi wanyu buri buke bakansuzuma, ibisubizo bikaza ari negatifu. Imana yarambwiye ngo nakize corona, mbibwira abaganga nti Imana yambwiye ko nakize corona, bampimye basanga nayikize. Nkomeza kuremba, ninjiye mu rupfu, ninjira mu ruzi, ariko nibuka iby'Imana yamvuzeho. Kugeza ubwo Yesu yaje aramfata, maze kwambuka ndi mu ruzi hagati, nkaho narwambutse amazi ahinduka nka plastike nyaryamaho mwishirirwa. Yesu araza amfata gutya mu kwaha, arambwira ngo ndagukunda cyane, ngo ntago nakurekura, ngo ubu ntago nakurekura. Haleluya! Sakuza uvuge ngo Yesu arankunda cyane, ntago yandekura,
nago Yesu nago nago Yesu yari kurekura Karebu urumva nabwo abiyeriko bari kugira icyo bamutwara ingabo ziyeriko nizari kumwica Yorodani yari kumutembana mu ngabo zaguye kuri ayi murabizi mu basirikare bambere Yosuwa yereje kuri ayi bayiguyeho ariko Karebu ntiyagomba gupfa ataragera i Hebroni amina dambura amaboko yawe tugiye gusenga Imana kugira ngo dukomerere mu by'Imana yatuvuzeho buri wese ashirijwe hejuru agira icyo abwira Imana ayibutse iby'Imana yamuvuzeho ibutse umutima wawe bwira umutima wawe ngo mutima wanjye subira mu gitereko hari iby'Imana yamvuzeho bwira ubugingo bwawe ngo tuza hari icyo Imana yamvuzeho oh reka dushyire amajwi hejuru twese Mana data twese wo mu ijuru Mana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo nongeye guhagarara imbere y'iteraniro kubera ibyo wamvuzeho nongeye guhagarara imbere ya bene data kubera ibyo wamvuzeho haleluya Mana nkorera mana nsenga vuzeho hari ibyo wavuze ku murwa wera hari ibyo wavuze kuri Sezari hari ibyo wavuze ku mushumba hari ibyo wavuze ku bagaragu bawe hari ibyo wavuze kuri jyewe hari ibyo abari bacitse intege nibasubizwemo imbaraga n'ibyo Imana yabavuzeho mu izina rya Yesu mana yacu oh haleluya hari ibyo wavuze kuri buri umwe urakoze mana yacu urakoze mana yacu haleluya kubwo ibyo watuvuzeho tubukomeye amashyi menshi n'impundu nyinshi cyane mu izina rya Yesu carutuze ntago uzapfa utabonye agakiza ku mwami Imana haleluya invisible uruyenzi ni Imana yarakubwiye umugabo ushakuje imyaka 50 izamuguha niba Imana yakubwiye umwana izamuguha niba yarakubwiye ntakizakubasha impamvu mpagaze imbere yanyu suko tutari twapfuye ariko nuko hari iby'Imana yamvuzeho amina nagaruwe n'iby'Imana yamvuzeho haleluya nawe komezwa n'iby'Imana yakuvuzeho Imana ishimwe kasabe niba hari umuntu urwaye hagurukira umwanya we tumusengere niba hari umuntu urwaye nagurukira umwanya we tumusengere arambura ikiganza arwaye niba hari n'abankurikiye kubihumuriza ibihumbi nabo warambura ikiganza huri tugasengana nawe Mana data twese wo mu ijuru Mana Abrahamu na Isaka na Yakobo mu izina rya Yesu Kristo wapfuye akazuka ndarimbura ndasenya imbaraga zose z'indwara ndirukana buri ndwara yose mu mubiri wa buri muntu ndatangaza ubuzima kuva ku mutwe kugera mu bworo bw'ibirenge buri ndwara yose nihunge buri mudayimoni wese nagende ndirukana imyuka mibi yose ayiva ikagera ndirukana abadayimoni bose aho bava bakagera mu izina rya Yesu Kristo wapfuye akazuka amen Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu amen ndambura amaboko yawe useke uvuge ngo iby'Imana yamvuzeho harimo imbaraga mfite imbaraga z'iby'Imana yamvuzeho ujye uryama nk'uwavuzweho ubyuke nk'uwavuzweho ugende nk'uwavuzweho wambare nk'uwavuzweho ujye urya nk'uwavuzweho haleluya Mana ibahe umugisha